nitwa Ngenzayimana Jean Bosco. Bazi ku izina rya Rwarutabura. Ndi umufana wa Respo. Munyarwanda, mu gihe cyose uve mu bwiherero, kaba intoki neza n'amazi n'isabune. Bacuruzi by'umwihariko akabari na resitora. Muhagurukire kugira kandagira ukarabe. Irimo amazi meza n'isabune ku ruhande. Bizadufasha kurwanya COVID-19 icike burundu. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha.